Ubukristo butagira Umwuka Wera rero ntibushoboka, ko buravuna. Ubukristo buravuna, buvuna umukuru, buvuna umutoya, buvuna uwize. Umuntu wese wiyemeje gukizwa biramuvuna, kereka nuhitamo kutabawe, cyangwa nutaba umurokore ntabwo uzavunika. Ariko nuramuka wiswe umukirisitu, uzaba wikoreye umusaraba wawe, wikorere tukureba, wikorere ku manywa, wikorere nijoro, wikorere mu by'abandi, ubikorere mu byawe, kuko ubukristo ni ubuzima butuma ubugendana, ni nabwo uzazukana ukumva n'impanda. Ikikwerekana ko uri umurokore kuko utabeshya nuko ushobora guhagarara imbere y'abatemera Yesu ukamuhamya utitaye ku ngaruka bikugiraho. Naho kujya muvuga ngo bampanuriye, ngo babyeretswe, ngo barabivuze, nge ntacyo bimbwiye. Satani ashobora Satani ajya arondora, n'abademoni bajya barondora. Ndagira ngo ntimuzayobe ngo umuntu yeretswe ibyawe nurangiza ngo ufate ibyo ufite byose ubimusuke imbere. Reka reka, Satani yakwerekwa ibyawe yanabimenya kandi nta mana ihari. Yesu aravuga ngo muzabamenyera kuki? Ku imbuto zabo. Ariko dushobora kugira quantité tutagira qualité. Qualité, ubwiza bw'ikintu n'ubwinshi. Ubwinshi rero bw'abayoboke ntibusobanura exactement ngo kuba turi benshi sobanura ububyutse, ariko nanone ububyutse bubyara abantu benshi. Icya kabiri, dushobora kurwana n'insengero standard, insengero nziza z'ibitangaza ziri comfort nziza cyane, ugeramo kumva rwose harahumeka hasa neza. Si ikimenyetso cy'ububyutse, ariko nanone ntiwasobanura ukuntu ugira ububyutse uba mu mwanda. Icyo cyo ntabwo wambwira Umwuka Wera utuma udakaraba, ntiwoze mu kanwa amenyo akagaga, ntujye kwa muganga ukagira ibiwese binuka, ukambwira ngo ufite ububyutse, urabeshya. Ikimenyetso cyo kububyutse bwaje buzana n'iterambere. Ni ukuvuga ngo ububyutse iyo buje buzana n'umugisha. Ntabwo ububyutse bushobora kubaho ngo ubukene nabwo bubane n'ububyutse. Ikindi rero, kudasiba amateraniro wakitiranya n'ububyutse, reka reka. Ushobora gusenga kuva ku wa mbere udasiba mu rusengero, uri umunyabyaha, uri n'umujura, kandi nta teraniro usiba, udasiba repetition, ariko ufite ibyaha. Ariko nanone iyo ububyutse buje abantu bakunda gusenga, bivuze ko bisaba ngo ubigenzure neza. Nanone ububyutse ntibwaba ngo muvuge ngo ntimujya guterana. Iyo ububyutse buje ubona abantu bakunda kuza mu materaniro. Dukeneye itangazamakuru rivuga ibitangaza Imana yakoze, atari ukuvuga gusa ngo baturebe, ngo twifotoje, ngo amafoto meza, ngo views, ngo ibintu ngo babisomye ngo ni benshi. Iyo Imana ikoze ibitangaza birivugira. Imana ikoze ikintu ntibura uko igitangaza. Abantu bashaka rero kujya mu itangazamakuru ngo bimenyekanishe, babonemo n'izindi nyungu, kugira abafatanyabikorwa bakomeye. Umufatanyabikorwa ukomeye itorero rikeneye ni Umwuka Wera, naho abandi bose nta mufatanyabikorwa n'umwe uriho wasimbura Umwuka Wera. Murakoze cyane. Reka dusangire ijambo ry'Imana, ijambo rifitanye isano n'amasengesho tuzatangira ku munsi w'ejo cyangwa turimo. Ni mwibuke ko icyifuzo dufite kandi Imana isubiza vuba ni ububyutse. Niba ari ikintu Imana isubiza vuba, reka gisubiza idatinze. Umuntu wese ushaka Imana arayibona. Turashaka ububyutse rero, ububyutse bw'umuntu ku giti cye, ububyutse bw'itsinda, ndavuga korali, ndavuga minisiteri, ndavuga urugo, famille, ububyutse bw'itorero, ububyutse bw'igihugu, ububyutse bw'akarere, ububyutse bw'isi. Tugiye gusoma amagambo y'Imana yanditse mu Byakozwe n'Intumwa, igice cyawo cya mbere, cya kabiri, umurongo wa mbere tuhageza ku wa kane. Ibyakozwe n'Intumwa igice cyawo cya kabiri, umurongo wa mbere ngeze ku wa kane. Abahageze ni bikurikira ubutumwa bwiza. Buriya Bibiliya ibitabo biyirimo bitondetse mu buryo logique, bivuze ngo bitondetse mu buryo byuzuzanya. Ni ukuvuga rero ngo Ibyakozwe n'Intumwa ntabwo ushobora kubanziriza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe n'abavugabutumwa bane, aribo Matayo, Mariko, Luka na Yohana. Mbese iyo ushaka kwiga Bibiliya bayikwigisha muri iyo cadre, bakakubwira bati jya umenya uko bitondetse. Mbese umuntu wize Bibiliya iyo uvuze Ibyakozwe n'Intumwa ahita amenya aho abishakira, ntajya muri Matayo, ntajya muri Luka, ntajya muri Yohana, Ahita agikurikira nyuma y'ubutumwa bune, hakurikiraho iby'intumwa zakoze. Ni ibice 2 umurongo wa 1 kugeza kuri 4. Haranditse ngo umunsi wa Pantekote usohoye bose bari hamwe. Niyo mpamvu turi gushaka ngo tube hamwe. Bari mu mwanya umwe bahuje umutima. Nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane, ukwira inzu bari bicayemo, haboneka indimi zigabanyije zisa n'umuriro, ururimi rujya ku muntu wese muri bo. Bose buzuzwa umwuka wera, batangira kuvuga indimi, izindi ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga. Umunsi wa Pantekote usohoye. Pantekote ni umunsi wa 50. Wari umunsi usanzwe mu mateka y'Abisiraheli. Wari umunsi w'umuganura. Bahoraga rimwe mu mwaka bahura, uhereye kuri Pasika mbese. Buriya Pasika ubaza, Pasika uyibaza, ugashyiraho iminsi 40 Yesu yeretse intumwa ze, ukongeraho iminsi 10 y'amasengesho, ihinduka iminsi 50. Wari usanga wari umunsi w'umuganura rero. Bari bahuriye mu mujyi Abayuda mu munsi wabo wo gusangira ibyabo, ari nabwo intumwa zari mu masashe y'iminsi 10 ariyo tugiye kujyamo. Tuzatangira kuwa 5 kugeza ku itariki 8. Abo bigishwa ba Yesu rero bagiye gusenga kubera iki? Kuki bagiye gusenga? Bari babwiwe ngo mwabatishijwe amazi ariko mukeneye undi mubatizo w'umwuka wera. Buriya kubera ko tutakivuga umwuka wera cyane ngo mumve ubuhamya, byatumye abantu batakigira inyota y'umwuka wera. Ariko iri torero rya Pantekote, iri ngiri twicayemo, ryabyawe n'umwuka, riyoborwa n'umwuka, ribeshwaho n'umwuka, rikoreshwa n'umwuka. Ntabwo wabyemera ariko umwuka wera niwe waguhamagaye. Ntabwo ubukristo bushoboka butagira umwuka wera. Iyo nta mwuka wera mu buzima bwawe, mu buzima bw'itorero, uhinduka umunyedini. Idini tandukaniye n'itorero. Idini ni besoin, c'est un besoin, ni besoin yo gusenga ikintu cyangwa yo kuramya ikintu ukeka ko kikuruta, gifite ububasha bwo kugutabara. Niyo mpamvu rero munyumva bavuga ngo amadini n'amatorero. Kubera iki? Idini ni besoin, nkuko umuntu avuga ati ndumva nshaka amazi, ndumva mfite inyota, ukaba utasobanura ukuntu inyota igufasha, ariko kumva ugomba kunywa amazi. N'abantu bose baremye ku buryo bagira ikintu basenga. Rero ushobora kwisenga ubwawe, ushobora gusenga amashuri yawe, ushobora gusenga amafaranga, ushobora gusenga akazi, ushobora gusenga igiti, ushobora gusenga izuba. Icyo kintu rero kigupusa kusabana n'ikintu kitagaragara cyangwa kigaragara ukacyita Imana. Iyo bezwe, iyo nyota bayita idini, yobokamana. Yaba ari Imana inyuguti ntoya y'akanyuguti ka i gato, yaba ari Imana y'inyuguti nini i nini, ibyo byose babyita ngo imiryango ishingiye ku myemerere. Iyo bagiye kutwandika twese ni uko batwandika, baturunda hamwe. Ari abasenga ibiti, ari abadini ya gakondo, abasenga ibitari Imana, abo bose bahuriye ku kintu cyitwa gusabana n'ibitagaragara cyangwa n'ibigaragara. Biri mu maraso yacu rero. Noneho rero ubukristo ho buza guhindukira nuko bukuvana, bukubwira ngo icyo kintu usenga utazi, utanumva. Umwuka yaje, niyo mpamvu ari umwuka w'ukuri, ahita akubwira ngo dore ko basenga. Ubu rero iyo tunaniwe kwemerera umwuka wera ngo abane natwe, duhinduka abanyamadini. Amadini rajya arangwa n'imihango, imihango n'imigenzo. Ubu hari umuntu ushobora guhinduka umwadeperi ntabwo umukirisitu. Kujya adeperi saba biroroshye, ni ibintu bizwi, bigira amazina bizwi. Ibyo Gatolika isaba biroroshye, ibyo Abadivantiste basaba biroroshye, ibyo Isilamu isaba biroroshye, ibyo Abayehova basaba biroroshye, biba bizwi. Ubukristo rero bwo rero kuko ari ubuzima buravuna, kuko ubu umukristo bakureba cyangwa batakureba. Yesu aravuga ati rero ntabwo muzababorokore mutagira imbaraga zituma mubuhindukabo. Mwibuke ko Yesu yaje mu isi yishwa n'abanyamadini, nibo bamwishe. Inama yishe Yesu yarimo abayobozi b'idini ya Kiyuda, wongeyeho abanyepolitiki, nibo bakoze inama yo kumugambanira. Kubera iki bafatanyije? Ni ukubera ko igihano cy'urupfu cyafatwaga n'urwego rw'igihugu, igihugu cya Roma. Abanyamadini rero barega Yesu, bamurega ko yaje guhungabanya idini yabo. Yari yavuze iki? Yari yakoze igitangaza ku isabato, abakoze icyaha cy'idini. Yakijije umuntu ku isabato, abakoze icyaha cy'idini. Baravuga bati rero yavuze ko azazuka. Ubwo abasadikayo ntibemera ko umuzuko ubaho, ati ubwo nawe hari ibintu yishe. Abafarisayo abita ibituro bisize ingwa kubera ko bari indyarya. Abanyamadini bamuhuriraho rero bajya kumurega muri leta, mushinja ibinyoma, birangije bamwanzura ko bagomba kumwica. Aravuga ati ntacyo bintwaye, nishaka mfe, ariko itorero rizavuka. Amaze kuzuka rero yereka intumwa ze, arababwira ati ngiye kubaha imbaraga, noneho mugende muve mu idini muhinduke itorero. Niyo mpamvu rero tuhora tubinginga ngo mwe ko abantu bamenyera imihango n'imigenzo yo mu idini. Idini ni ikintu kirandikwa, idini nyine riba rifite abantu baryo, ariko itorero itorero rya Kristo ritandukanye n'idini. Kubera iki? Idini rirandikwa, rikaba rifite aho rikorera, rikagira ibyangombwa, bakarihamagara rikaza n'abarihagarariye. Ariko itorero ryo aho ritandukanye n'idini nubwo itorero nyiraryo atazwi, ntabwo ari umuntu ukorera ino ngo muvuge ngo ninde nyiri itorero, ninde. Nk'ubu Yesu ari hano twamwakiriye, ariko ntiwamubona. Mwibaze uwo mugabo, kandi akaba abera hose icyarimwe mu matorero yose, akaba afite abayoboke ba Kristo bafite babiri, afite abasinziriye muri Kristo nabo barabarwa, n'abandi bakiriho bamwizera. Urumva ukuntu itorero rya Kristo rimeze. Abamambre, abanyamuryango baryo ni abasinziriye muri Kristo Yesu, basinziriye bamwizera, wongeyeho abakiriho uyu munsi bamwizera. Yesu akababera umwungeri. Iryo torero ryo mu ibanga rero ni naryo bafitanye gahunda yo kuzaza kutwara. Ubu impanda ivuze kano kanya hakanguka abo ba mbere, timu ya mbere yasinziriye muri Kristo Yesu. Namwe abari muri mwebwe batari abadeperi gusa, batari abanyedini ry'igisenyi, bagahita bahindurwa bagasa na Kristo. Ubwo abasigaye rero hasigara abapfuye ari abanyedini batari muri Yesu, hagasigara n'abandi bazima bishushanyaga. Niyo mpamvu rero Umwuka Wera ari ngombwa, kuko ari uhindura umuntu akamukuramo kwiyoberanya no kwishushanya, akamuha ubuzima. Ubukristo butagira Umwuka Wera rero ntibushoboka, ko buravuna. Ubukristo buravuna, buvuna umukuru, buvuna umutoya, buvuna uwize. Umuntu wese wiyemeje gukizwa biramuvuna, kereka nuhitamo kutabawe, cyakora nutaba umurokore ntabwo uzavunika. Ariko nuramuka wiswe umukirisitu, uzaba wikoreye umusaraba wawe, wikorere tukureba, wikorere ku manywa, wikorere nijoro, wikorere mu by'abandi, ubikorere mu byawe, kuko ubukristo ni ubuzima butuma ubugendana, ni nabwo uzazukana ukumva n'impanda. Niyo mpamvu Yesu rero yavuze ngo ndashaka ko mudahinduka abanyedini nk'abo nasanze, abajyana mu cyumba cyo hejuru ngo bajye gusenga. Basenga iminsi 10. Iminsi 10 yari mwiki? Yarimo kwiyambura intege nke. Bari bafite intege nke nabo nk'abanyedini bose bari barakurikiye Yesu, ariko badafite imbaraga zo kumuhamya. Kankubwire ikikwerekana ko uri umurokore kuko utabeshya, nuko ushobora guhagarara imbere y'abatemera Yesu ukamuhamya utitaye ku ngaruka bikugiraho. Icya kabiri ni ubuzima bwawe, uburyo ubayeho, uburyo abantu bakubona, kuko ubukristo ntibwihishira. Ubukristo ni ubuzima bugaragarira mu isoko aho ukorera, bugaragarira mu ishuri n'abanyeshuri biga, bugaragarira mu kazi. Ntabwo ubukristo wabuhisha ngo bushoboke, kuko bugenda bugaragara. Niyo mpamvu mbinginga ngo muri ibi bihe byo gusenga muze dusabe ububyutse, kuko ntabwo buhari. Hariho rero ibintu bisa n'ububyutse kandi atari bwo. Niyo mpamvu nshaka ko muva mu rujijo, mutitiranye ibintu muvuge ngo dufite ububyutse Gisenyi. Bimwe muri ibyo ni ibihe? Abayoboke benshi b'amadini. Idini rya DPR cyangwa itorero rya DPR rifite abayoboke bakabakaba miliyoni 3. Ni ukuvuga niba u Rwanda rugira miliyoni 12 z'abaturage, abanyarwanda 4 bahagararanye pari hazard. Guhagarara gusa ubonye 4 personnes, ugasamporinga ugashakamo umuntu gusa muri 4, umwe ni umwa DPR. Mu bantu 4 b'abanyarwanda bahagararanye, umwe ni umwa DPR. Noneho ubwo abasigaye 3 nabo bafite aho basengera, ku buryo mu Rwanda Ushobora gusanga nta utagira ahantu habarizwa. Sinzi ko n'umwe ku ijana ageramo umuntu utagira idini, sinzi ko abaho. Turi abanyedini mu Rwanda rero, turi abantu bafite ibyo bemera, kakoresha iyo mvugo. Ariko ikibazo gihari, kuba tungana gutyo ntibisobanura ububyutse. Gisenyi gifite amateraniro ane, iri ni rimwe rya mbere, kanya haza irindi, hari iry'abanyeshuri riza saa 8 n'iry'abajene riba nimugoroba nane. Kuba twuzuye urusengero turi 3 miliyoni si ikimenyetso cy'ububyutse. Ariko nanone abantu babaye benshi gutyo, hari impamvu yatumye baba benshi. Y'ububyutse bubayeho, umubare w'abakizwa uriyongera. Ariko dushobora kugira quantité tutagira qualité. Qualité, ubwiza bw'ikintu n'ubwinshi. Ubwinshi rero bw'abayoboke ntibusobanura exactement ngo kuba turi benshi sobanura ububyutse. Ariko nanone ububyutse bubyara abantu benshi. Icya kabiri, itorero ryacu ryigeze ribaho rikennye, twabayeho dukennye. Itorero mubona risa gutya rikize, ryabayeho nta mukire uryinjiramo, nta n'umuntu wize uhajya. Waba warize bavuga ati urye mujya torero ry'abatindi, abantu badasobanutse nibo bari banje kurijyamo. Ndenda ndanabazi ko aho mvuka niho rituruka, ndabazi abantu bari abavuga butumwa batagira inkweto, batazi no gusoma no kwandika, ariko Imana ikabakoresha ibitangaza n'ibimenyetso byinshi. Nyuma Imana ikayitubwira ngo abize bazaza, ngo n'abakize. None abakize mwaraje, n'abandi bazaza. Kera rero nta mukire wabaga muri itorero, ntabonaga ahantu haparitse igare. None amamodoka araparitse, umusozi wuzuye amamodoka, mugenda mu ndege, niba mudafite n'izanyu wasanga mufite n'amato mu kiyaga cya Kivu. Ariko ubukire, kwiga, system sound imeze neza, niba imeze neza simbizi, ntabwo ari ikimenyetso cya revival, cy'ububyutse. Kubera iki? Njye nagiye mu Budage ahabaye Martin Luther, nsanga insengero babagamo nziza zitaba mu Rwanda zifunze. Nagiye muri Suwede mfite amatsiko yo kujya Stockholm mu mujyi, ngezeyo sanga barazigurishije nziza, insengero nziza bazigize imisigiti, izindi ni supermarket n'ama alimentation. Ntabwo abantu bapfuye ngo babashyingure, buzuye umujyi, barahari. Cyakora ni imfura, ubukristo bwatumye bahinduka imfura, ariko ibyo gusenga barabireka. Dushobora kurwana n'insengero standard, insengero nziza z'ibitangaza, ziri comfort nziza cyane, ugeramo ukumva rwose harahumeka, hasa neza, si ikimenyetso cy'ububyutse. Ariko nanone ntiwasobanura ukuntu ugira ububyutse uba mu mwanda. Icyo cyo ntabwo wambwira. Umwuka wera utuma udakaraba, ntiwoze mu kanwa, amenyo akagaga, ntujye kwa muganga, ukagira ibiwese binuka, ukambwira ngo ufite ububyutse, urabeshya. Umwuka utaguha ubwenge bwo koga, ntaguha ubwenge bwo gushyira ibintu ku murongo, uwo ntawe uhari. Bivuze ko ububyutse iyo bwaje rero, ikimenyetso cy'uko ububyutse bwaje, buzana n'iterambere. Ni ukuvuga ngo ububyutse iyo buje buzana n'umugisha. Ntabwo ububyutse bushobora kubaho ngo ubukene nabwo bubane n'ububyutse. Ububyutse n'ubukene ntabwo bibana. Kubera iki? Ni uko iyo umuntu amaze kugira ububyutse ahita avuga ngo njyewe ubwanjye n'ibyo ntuze n'iby'Uwiteka, ku buryo akorera Imana bitamuvuna. Mpamvu tugoka, dutanga amatangazo, twinginga, tuguhendahenda, tugusanga mu iduka, ni intege nkeya zihari. Mu bubyutse nta winginga, abantu bakora batangurana. Bivuze ko rero nshobora kubona ibimenyetso bifatika by'inyuma bikanyereka ububyutse. Ntimwambira Gisenyi murasenga, urugo rwarabaguye hejuru, mutagira amapave, mukazana ibitaka muvanye iwanyu mu ngo mpaka hano, ngo mufite umwuka wera. Kareka, nta mwuka mufite, mufite ikindi kintu. Mwuka utuma utagira isuku, urarana n'ihene mu nzu, ntawo mwuka, ntawo. Iyo umwuka aje ni umwuka w'ubwenge, ni umwuka utuma umenya gushyira ibintu ku murongo. Ikindi rero, kudasiba amateraniro wakitiranya n'ububyutse, reka reka. Ushobora gusenga kuva ku wa mbere udasiba mu rusengero, uri umunyabyaha, uyu ni umujura, kandi nta teraniro usiba, udasiba répétition, ariko ufite ibyaha. Ariko nanone iyo ububyutse buje abantu bakunda gusenga. Bivuze ko bisaba ngo ubigenzure neza. Nanone ububyutse ntibwaba ngo muvuge ngo ntimujya guterana. Iyo ububyutse buje ubona abantu bakunda kuza mu materaniro, kugira ibihe byiza. Twagize ibihe byiza, nabyo ni byiza kuko kubigira, ariko ibihe byiza bitarimo kwihana, nta bihe byiza bitarimo kwihana. Njyewe ibihe byiza mbona ni ukubona abantu bakiriye Kristo. Ikizabwira ko wagize ibihe byiza ni uko uzibonaho icyaha. Yesaya yagize ibihe byiza ryari? Yaravuze ngo mu mwaka umwami Yuzuye yatanzemo nabonye umwami. None se nibwo yagize ibihe byiza? Ibihe byiza ubigira iyo Imana ikoretse icyaha cyawe. Hanyuma rero kugira abantu benshi bize Bibiliya, njyewe najyaga numva Igisenyi bahavuga, sinari nzi ko nzanahagera, sinzi ko ari uko hanasa. Njyaga numva kera bavuga ngo bagiye kwiga Igisenyi, kera dans les années 1985 7 gutyo, umva ngo bagiye kwiga Igisenyi. Sinzi Igisenyi ari hehe. Nari nzi ko abanyagisenyi ari abanyamwuka mwashize, mbese umwuka mbese yabuzuye cyane, kubera ko mufite ishuri rya Bibiliya rituranye namwe. Kwiga Bibiliya byagombye kuba biherekejwe n'ububyutse, kuko abazanye ububyutse bari abanyeshuri ba Bibiliya. Ariko ushaka kwiga Bibiliya ushaka akazi, nk'ubu twabwiye abantu bajye kwiga birukanse, dufite ibihumbi n'ibihumbi bajye kwiga Bibiliya, niba ari akazi bashaka, niba ari ijambo ry'Imana, sinzi ikintu cyabajyanye. Ariko iyo abantu bagize ububyutse nanone bagira inyota yo kwiga ijambo ry'Imana. Ese abagiye kwiga bajyanywe n'iki? Niyo mpamvu ushobora kwiga Bibiliya uri umupagani ukanayimenya, ko Bibiliya abahanga bayizi baba bazi Ikigiriki n'Igiheburayo, ko Ancien Testament yanditswe mu Giheburayo, Nouveau Testament yandikwa mu Kigiriki. Iyo uri umunyeshuri rero uzi Ikigiriki n'Igiheburayo, urumva usoma Bibiliya y'umwimerere. Ariko ushobora kubisoma wiba, ugasoma Bibiliya usambana. Niyo mpamvu ububyutse bukwiye kujya mu ishuri rya Bibiliya, bukajya mu barimu ba Bibiliya, bukajya mu banyeshuri biga Bibiliya, kugira ngo habeho balance. Iryo shuri rya Bibiliya rize kuba rikompleta iyo nyota abantu bafite. Ikindi rero, itangazamakuru kino gihe n'ubu tuvugana hari bari kudukurikira bari hirya no hino ku isi. Itangazamakuru se riratangaza iki? Dukeneye itangazamakuru rivuga ibitangaza Imana yakoze, atari ukuvuga gusa ngo baturebe, ngo twifotoje, ngo amafoto meza, ngo views, ngo ibintu ngo babisomye ngo ni benshi. Iyo Imana ikoze ibitangaza birivugira. Imana ikoze ikintu ntibura uko igitangaza. Abantu bashaka rero kujya mu itangazamakuru ngo bimenyekanishe, babonemo n'izindi nyungu, kugira abafatanyabikorwa bakomeye. Umufatanyabikorwa ukomeye itorero rikeneye ni Umwuka Wera, naho abandi bose nta mufatanyabikorwa n'umwe uriho wasimbura Umwuka Wera. Ntawe mwabona, ntawe. Iyo aza kuba ahari, Yesu ari kumuturangira, yari kutubwira ati ngiye ngiye mu ijuru, ariko mbohereje umufatanyabikorwa uzabana namwe. Reka da, yaravuze ngo ngiye kwa Data, ningerayo nzabohereza umufatanyabikorwa, uwazazabane namwe, abibutse ibyo nababwiye, ababwire n'ibyenda kubaho. Amadini menshi rero agenda aho kugira ngo bemerere Umwuka Wera aze mu buzima bw'itorero, bagashaka abantu babafasha ibintu biri corporate, ibintu bifatika bigaragara. Umuntu uduha inka abakenewe, uduha ibi. Ariko njyewe ku giti cyanjye, Imana ingishije inama ikambaza ati urashaka iki, nayibwira ngo mpa amavuta Yesu mbone kwaka. Haleluya! Ntimpa amavuta Yesu ndakwinginze. Kubera iki? Iyo Umwuka Wera yaje, Imana iguha abagufasha umurimo. Umwuka Wera niwe wemeza iki? Abantu. Niyo mpamvu hari igihe tuyoba, twabona dufite abadufasha tukavuga ngo birahagije, Umwuka Wera we igendere, mfite abamfasha. Oya, Yesu yaravuze ngo nzabaha umufasha, uwo niwe uzabana namwe. Abafatanyabikorwa batari Umwuka Wera, ukuyemo Umwuka Wera ukasigaza abandi bose, uba uhuye n'ikibazo gikomeye. Ariko mfite Umwuka Wera, abamfasha sinababura, kuko Umwuka Wera yabemeza, azatsinda ab'isi, abemeza iby'icyaha n'iby'amateka. Hanyuma rero kubatiza abantu benshi, duhora tubatiza, sinzi iyo bajya. Urebye statistique y'abantu tubatiza hano, bamwe batizwa bashaka kujya kwisabira akazi, abandi bashaka gukora mariage. Impamvu zituma babatizwa bari impamvu mbi. Mubatiza bari mwiza, Ariko igituma babatizwa akaba ari ikintu kitari cyo. Umuntu akwiye kubatizwa yarakijwe koko, yarakize ibyaha. Umubatizo ntagukuraho ibyaha, cyakora wemeza ko wakijijwe ibyaha, ni ikimenyetso. Abo tubatiza bajya he? Bagiye hehe ko bari benshi baruta? Urebye umubare w'ababatizwa turokora umuntu umwe cyangwa babiri. Hanyuma rero hari igihe tugira abantu impano, ugasanga abantu benshi bahururiye mu bahanuzi bakoreshwa ibitangaza. Aha kantu mugatega amatwi mukumve. Satani ashobora kwigana impano zose. Satani afite ubushobozi bwo kwigana impano zose. Nta muririmbyi uraririmba ku rwego Satani yaririmbagaho, nta uragira ijwi nk'irya Satani. Satani rero yaririmba, yewe yakora n'ibimenyetso n'ibitangaza bijya gusa nk'iby'Imana. Ko Yesu yaravuze ngo ntimuyobe, hazaza benshi bita izina ryanjye bakora ibimenyetso n'ibitangaza. Babwira intumwa za Yesu bati none se ubwo kuvuze ngo bazakora ibisa nk'ibyawe, tuzabatandukanya gute? Ngewe impamvu utandataho ngo wakoze ibitangaza, hari ahantu mfite teste, mfite akuma ko mu mwuka Yesu yampaye ngupimisha nkamenya ko utari uwa Satani. Ibitangaza ntago binkanga kumpanurira ngo ubonye ibyanjye na mbere yuko ubukristo buza hari abapfumu bakabikora bigahura, ntago wankanga. Kubera iki? Kwa Farawo Mose yajyanye inkoni, muri gitangaza ajyanye ngo ni Imana imutumye kwa Farawo. Farawo ati Mose se ko wiza aha uje gukora iki? Ati Imana irantumye. Igutumye iki? Kuvana Abisirayeli hano muri Egiputa nkabajyana muri Kanani. Ikimenyetso ni ikihe? Tiri inkoni. Irabigikise. Atereka ngo ikimenyetso, ashyira inkoni hasi. Inkoni yabaye iki? Yabaye iki yemwe? Inzoka. Baramutsetse bati se icyo nyine ni ikintu Imana yakoze ku buryo wumva ari ikintu waza kwemeza abantu. Ibyo nibyo bivuye mu ijuru. Ati nibyo Imana impaye. Ahamagara abapfumu, tibasenga, tibiyiriza, tibakora repetition, nta soroti bakora. Bakoze inzoka nabo barazikoze, barazikoze. Niyo mpamvu mukajya mubona abantu ngo baguhanuriye ngo babyeretswe ngo birabaye, mujye muba abantu bakuru. Maze Farawo ati none se singizo zose sinzoka nako tutukuzikora. Icyatumye bemera ko koko ari Imana yamutumye, inzoka ya Mose yamize iki? Zabo. Naho kujya muvuga ngo bampanuriye ngo babyeretswe ngo barabivuze, nge ntacyo bimbwiye. Satani ashobora Satani ajya arondora n'abademoni bajya barondora. Ndagira ngo ntimuzayobe ngo umuntu yeretswe ibyawe nurangiza ngo ufate ibyo ufite byose ubimusuke imbere. Reka reka, Satani yakwerekwa ibyawe yanabimenya kandi nta mana ihari. Yesu aravuga ngo muzabamenyera kuki? Ku imbuto zabo. Umuntu utera imbuto rero agakoreshwa ibitangaza, akaba aririmba ari igitangaza, akaba avuga ubutumwa, akaba ari umuntu mwito w'Imana, nta mbuto yera, ako kanya uzamenye ngo wowe uri uwa Satani. None Bibiliya niko imbwiye, iravuga ngo benshi bazaza biyita izina ryanjye, bakora ibitangaza n'ibimenyetso, bazavuga ngo bazanahanura, no mu ijuru bazaburana ngo mwami twirukanaga abadayimoni. Yesu avuga ati nibyo baragiye twakoraga ibitangaza nibyo kandi mu izina ryawe, ngo sinigeze kubamenya. Mwumve imbere mwa ngozi z'ibibi mwe, abakristo b'igisenyi, abakobwa, abasore, abagabo n'abagore, mugende mwere imbuto zikwiriye abihanye kandi imbuto zigumaho. Mwirinde kugira imbuto zihunguka. Ugasa mugomba kugira imbuto nijoro, ku manywa, bakureba, batakureba, mbese ni imbuto zanyu zere kandi zigumeho. Hanyuma rero ububyutse turi gushaka, bubyutse haba habaye iki? Tumaze kubona ububyutse ibijya gusa nkabwo, ako turi ububyutse nyabwo noneho bitari ibijya gusa. Ububyutse busobanura iki? Ni ukuvuga ngo wowe wambaye umubiri kandi Imana ashaka kugukoreramo. Iyo Imana yamanutse mu bwiza bwayo cyangwa yurubutse niko tubyita, igakorana n'umuntu w'umunyamubiri nkanjye w'intege nkeya, ikankoresha ibintu bidasanzwe ariko mfite n'imbuto, baravuga ati uyu muntu afite ububyutse, yera imbuto zikwiriye abihannye Kandi arakoreshwa ibintu bidasanzwe. Ububyutse bubaye rero, buri wese ahinduka umuvugabutumwa muri mwebwe. Ubu mwese muri abavugabutumwa, kuko ibyo kuvuga murabifite. Ikibazo murabura akantu gatuma dinamo. Dinamo ni akantu gatuma ibintu bikora. Murabura ikintu. Ubu mwese ibintu muzi. Njye ntabwo nari bwigishe uyu munsi. Nagiye kubona mbona nijoro banyuze message ngo ndibwigishe. Nayibonye saa 9 z'ijoro. Ko nageze hano saa 8. Mushumba nabaze habaye iki? Ubu ndo wigishe. Ndabura nasa ndagira gute? Tereka ngende mbera Yesu we wampaye ijambo ndi kuvuga n'iteraniro. Numva Imana impaye ijambo ry'ububyutse. Ariko buriya mwese mufite amagambo y'Imana murimo. Uretse abapaseri n'abavuga butumwa, buri muntu wese, umukobwa uri hano n'umusore n'abana batoya, icyaguhuye umwuka wera, ibintu bikurimo byakwaka. Iyo ubyutse buje rero, ibiturimo ntago ubwoba burashira. Petero w'umunyabwoba yahise ahaguruka aravuga ngo uwo mwisha mukamubamba n'ukoze bimureba. Ububyutse butuma duhinduka intwari. Ububyutse iyo buje bitumarira iki? Ni iki bimara? Iyo ububyutse buje, icyambere bizana ubumwe, bityo ivangura rigakurwaho iryo ari ryo ryose. Murabona twese ntabwo dusa, kandi si ngombwa konsa nawe. Nta komande nakoze yuko nsa, nibonye ari ukomeza no kubinziza umpohoteye. Njye ntabwo niremye, sinzi nuko nsa, mbibona mfite indorerwamo. Urampora iki? Nicyo uziza koko? Uranziza uko nsa kandi ntarabigizemo uruhare. Ikintu cyonyine gihuza abantu bo ku isi batareshya, badasa, stati y'ubuzima idahura, ni umwuka wera. Ni wo wonyine watuma abazungu n'abirabura baramukanya, abakene n'abakire bavugana. Iyo ububyutse bwaje buzana ubumwe n'urukundo hagati y'abanyetorero. Aya matiku muzajya mumva abantu bavuga ngo aranyanga, ni intege nkeya. Inyungu y'ububyutse rero, mugabo n'umugore amatiku arashira, ingo zikabana, abavandimwe bakahinduka abantu bamwe. Nta bubyutse bubamo rero, ububyutse butagira urukundo aba ari ikindi kintu kitari ububyutse. Ikindi, mu bubyutse nta muntu wifuza kubaho wenyine ngo arye wenyine. Rwa rukundo rutuma dufashanya. Basangiraga ibyabo. Wavuga ukuntu ubana n'umuntu wowe ufite ibiryo undi yarapfuye n'inzara, ufite ububyutse? Ntabwo dufite. Iyo ububyutse buje, Imana iguhumura amaso, ukabona ufite icyifuzo, ukumva wamufasha. Ububyutse butagira urukundo ntibubaho. Ububyutse rero buzana n'urukundo. Urubyutse rero buryohera urubyiruko. Buriya abajene mukiri batoya, nabonye bano bana bari kuririmba, ndavuga ngo wabaha umwuka wera. Kandi muzabisengere. Kuririmba byo mwarabihawe, ariko wabaha umwuka wera mungana mutyo muri iyo myaka yanyu. Njye nuzi umwuka wera ku myaka 17, 18, nubona batuye umwuka wera nankanaga nkama. Nta nuwambatije wenda ngambwire ngo umwuka wera ni Yesu utanga. Bari barabyigishije ndabyumva, mbwira twebwe twari twarafashe icyemezo ko umuntu utabatijwe mu mwuka wera afitanye ikibazo n'Imana. Nibyo, nuwo mwanzuro. Mbese tageti yacu icyo gihe cyacu turi abajene twese kubatizwa. Hari igihe twajyaga twakoraga amasengesho ukuntu habatijwe abantu muri 20, 10 rikabatizwa, hagasigara irindi 10. Tukabaseka tuti kuba Imana itabaye umwuka wera ubwo ni ibyaha. Bakihana bakarira kugeza twese. Njye nashatse umwuka wera imyaka 3, bakabatizwa ngasigara, bakambira ngo n'ibyaha ngo nasigaranye, ko ruva nabimazeyo, nkongera ngasubiramo, nkongera nkatura. Mbwira pastor nti ndabubuza umwuka wera. Pastor arambwira ati mbabwire rero, umwuka wera nta gihe, nta tariki ntarengwa aziraho, uzakomeza usenge. Bukeye nkora amasesho y'iminsi 3, naraho bita Kamembe, aho bita mu Burunga, ndakinga nkora amasesho 3 jours sa nta kurya nta no kunywa. Kuri 3e jour, umunsi wa 3, ngiye kumva rumva inzu nari ndimo ikuweho amabati. Ntabwo yari yagiye, ariko numvise nk'amabati akuweho, mbaswa umwuka wera. Nari njyenyine. Vuga mu ndimi nshya, ndanezerwa, ndaririmba. Ikintu nakuyemo iri jambo, kuva uwo munsi Bibiliya ihinduka urwandiko rw'umukunzi, irandyohera. Nari muri troisième secondaire, nigaga icyo bita maths physique i Bukavu, mpita mva mu by'ishuri by'amasiyansi nyine. Umva, nahise nyoba, umva, nahise mva kwiga siyansi njya muri Bibiliya. Nafite ububyutse bwinshi ngo Yesu araje, ntabwo nshaka iby'isi n'amasiyanse, to ngiye muri Bibiliya. Data se wasaze? Toya, ngiye mu ijuru. Usorajyayo none? Ndararangiye mu ijuru. Njya kwiga ndabihindura, papa arababara. Iyo ugize ububyutse ukabura umuntu ukugira inama, urarindagira. Ishuri ndivamo, njya kwiga Bibiliya, ariko nahinduye ishuri ngipanze. Ndi umwana w'imyaka mike, niga Bibiliya imyaka 6, mba mu ishyamba, nsenga, nkunda Yesu. Ndarangiza rero, ndangije rero nibwo mwumvise kwiga, nongeye gusubirayo nyuma maze kushaka, ngize abana mfite bose, nsubira mu hahandi naracikirije, nasubiyeyo. Ariko nza kuba mbese, iyo umuntu afite ububyutse aba akeneye n'umuntu umugira inama. Nari kubanza nkiga siyansi kazirangiza, nkabona diplôme ya secondaire i Bukavu, noneho nkabona kwiga Bibiliya nyuma. Ariko Imana kuko yabonaga nta kibi, ni urukundo numvaga nkunze Bibiliya, yaje kunshumbusha, irambwira ngo: "Mwana wanjye Manuel, amashuri yose ushaka yose nzayaguha." Kandi uko yampaye, naje kwiga secondaire ndayirangiza, niga Kaminuza y'u Rwanda ndayiga, ndayirangiza. N'ubundi nize ibya management. Mbirangije nsubira muri Bibiliya. N'ubu ndashaka kujya kwiga Bibiliya, n'ubu numva nshaka kugenda. Ndagenda njya kwiga masters, nyirangiriza i Buruseli, naho niho nize, nararangije. Graduation izaba kuri 14 z'ukwa gatandatu. Simfite uko nzajyayo kubera impamvu zitanturutseho, ariko ndi gutekereza kuzasubira kujya kwiga Bibiliya. Numva n'ubundi ntarayihaga, numva indyohera cyane. Ariko icyo nshaka kuvuga ni iki? Ni uko biryohera abajene, kubera ko muba mufite imyaka mike, muba muzagera kure. Abakobwa n'abahungu rero, buriya iyi myaka mufite inshingano atari nyinshi nk'iz'ababyeyi banyu. Iyo wuzuye umwuka wari ukiri umusore, uri umukobwa, bikurenza adolescence, iminsi mibi igashira, ukarenga ya myaka y'ubucucu n'ubugoryi, Imana ikaguteguramo umukozi. Haleluya! Iyo mvuga Umwuka Wera rero, kuko andimo, Umwuka Wera aba muri njye. Njye Umwuka Wera turabana, ni inshuti yanjye, abana nanjye. Ntago mwabyumva ukuntu Umwuka Wera tubana. Nta bwoba ngira, nta wantera ubwoba, kuko maranye igihe kinini, imyaka irenga 40, Umwuka Wera aba mu buzima bwanjye. Yagiye anyobora mu gufata ibyemezo, ubuzima bwanjye abuha icyerekezo. Ndabifuriza Umwuka Wera mwese. Haleluya! Cyane cyane ab'urubyiruko, kuko muzarama, muzatinda ku isi, ntabwo muzaguma mu Rwanda, benshi muzajya mu bindi bihugu. Ariko mugiye mufite izo mbaraga z'Umwuka Wera, mwabasha, byabarinda ibyaha by'ubugoryi byo muri iyi minsi, bikaba no kuba abakozi b'Imana igihe kirekire. Abasaza niyo bagira Umwuka Wera bahita basaza bakawuta. Umwuka Wera nyine baba bawufite ariko bagasaza. Ariko Umwuka Wera uri mu rubyiruko atindana namwe, kuko muzatinda ku isi. Kandi aho imbaraga z'umusaza n'iz'umukecuru, nubwo yagira Umwuka Wera hari atarenga. Ariko abajene, uzi kwiga ufite Umwuka Wera, umeze nka Daniel uri i Babuloni. Sinshaka kubatinza, ariko kuzura Umwuka Wera uri musore, mbibyifurije abajene mwese muri hano n'abakobwa. Murabinyemerera, abajene? N'abagore mukeneye Umwuka Wera, ariko ngewe mbitishijemo ari nkanjye uwutanga, nahera ku bakobwa n'abahungu. Kubera ko nta muntu ushobora gutera ishyamba ngo afate ibiti bikuze ari byo ateresha ishyamba. Mwabona umuntu n'umwe utera ishyamba agashaka ibiti bikuze? Ntabwo nateresha ishyamba ibiti bikuze. Mwabona umukora igisirikare akageramo abasaza? Abasaza mwihanganye, baduwaye mwarihanganye. Buriya wajya gushaka igisirikare ukagenda duwaye, cyakora wamusiga ku mbuni akajya azihanagura, akareba ukuntu abigenza. Ariko wajyana nawe kandi duwaye umubwiye ngo ukore igisirikare, yajyana abana, sibyo duwaye? Wajyana abana. Niba Satani rero, Satani we rero ni umu stratège, Satani arabizi. Niyo mpamvu mubona abana bari mu biyobyabwenge. Ugiye mu kigo cy'Iwawa, nagezeyo nsanga ni abajeni 3500. Satani rero ashaka gufata urubyiruko ngo rujyane. Kwica urubyiruko égale kwica igihugu, égale kwica abaturage, kwica itorero. Niyo mpamvu urubyiruko mukeneye mwese kubatizwa mu Mwuka Wera, kugira ngo muzarame mu isi muramiye mu gakiza. Amen. Ububyutse rero harimo n'ibindi bisubizo. Ububyutse harimo ibisubizo bindi. Imana izanye Umwuka Wera iguha n'ubwenge. Nabonye abantu bitwa Besaleli. Besaleli ni abantu bakoze ihema ry'ibonaniro. Imana yabwiye Mose ngo mfite ihema, mfite design, igishushanyo cy'ihema ry'ibonaniro, ariko kugira ngo abantu babashe kugikora ndabaha umwuka wanjye, ubonemo abazi kudoda, abazi gukora ubukorikori. Y'umwuka w'Imana yaje aguha n'ubwenge butuma ubasha kubaho. Buriya ndinginga abarokore, muzirinde kujya musaba Umwuka Wera ariko murashonje. Iyo uri umurokore ufite inzara, abantu bagira ngo Imana yawe uyikundira ibi inzara. Nkeneye kubona umuntu. Nigeze mfite umuhungu wanjye wa mwana wanjye wa kabiri, naramubwiye ndashaka ko uba umucharismatique, uba umunyamwuka. Arambwira ngo ko nabonye aba bantu bameze gutya ari abashonji. Yambwiye ati abo ngabo umbwira ni abantu njyaga mbona b'inzererezi, batajya bajya ku ishuri, batagira icyo bakora, ariko bagenda n'ibitabo, inkweto zarahengamye. Yambwiye ati ngewe uwo mwuka ntawo nkeneye, umwuka w'inzara n'ubutindi ntawo nshaka. Urashaka umeze ute? Ndashaka mfite umwuka ariko mfite n'ibiryo. Ndavuga se Imana nta shyari ifite? Ntago n'Umwuka Wera agongana n'ibiryo n'umugisha. Ndimo ninginga abantu muri hano, niba Imana yaguhaye agakiza, ujye uyisaba iguhe umugisha, kuko iyo yaguhaye Yesu ntiyakwima n'ibyo kurya bya hano mu isi. Iyo ububyutse bwaje rero haza iterambere, haza ubwenge, ugira icyerekezo. Reka ntaza gutinda hano, ariko mbibutse ko kugira ngo umuntu abone ububyutse yakora iki? Kugira ngo umuntu agire ububyutse, icya mbere ni ukugira inyota yo gusengera Umwuka Wera, ukumva nyine urabishaka. Imana Yesu yaravuze muri Matayo 7:37 ngo umuntu nagira inyota aza aho ndi, unyizera amazi y'ubugingo azatemba ava mu nda ye cyangwa mu mutima we. Ikintu gituma umuntu agira ububyutse ni uko abikunda, abishaka. Imana ikaguha Umwuka Wera, waba uryamye, waba uri mu nzozi, waba ugenda, Umwuka Wera iyo umushatse uramubona. Icya kabiri, gukunda ijambo ry'Imana. Abana bacu n'abanebwe, ntimusoma Bibiliya, musoma ibintu by'imyanda ku mafone yanyu, ntimugira Bibiliya, muba muri mu mwanda w'ibyahehe, muba mureba by'umwanda, ariko mwagumye gufata umwanya wo kumedita, gusoma ijambo ry'Imana, naryo Imana irinyuramo. Ikindi, amasengesho afite intego. Iyo ukoze amasengesho gusaba Umwuka Wera afite intego, nk'abajene mukavuga muti tujya gukora amasengesho mpaka tubonye Umwuka Wera. Umwuka Wera araza iyo mumushaka araza. Ikindi, kwihana ibyaha. Rero ibyaha ni inzitizi y'ibintu byose byo mu ijuru. Iyo Imana imanuye umugisha igasanga ufite ibyaha, aba ari ikibazo. Hanyuma mukezwa ku gato no ku kanini kugira ngo Imana ibahe Umwuka Wera, mukumva n'ubuhamya, ubuhamya bw'abantu bafite Umwuka Wera, mukajya muvuga ubuhamya. Hari inzitizi rero zituma abantu badakunda Umwuka Wera, nazo zirahari, zituma nta nyota mugifite. Icya mbere, inyigisho z'Umwuka Wera tuzivuga gakeya. Natwe abapasiteri Imana irabiturega, ni gake cyane tuvuga Umwuka Wera. Kuvuga kuri Pantekote, twabye kuvuga Umwuka Wera kuva mu kwa mbere kugeza mu kwa 12, kugira ngo muwuzuzwe nuko mubyumva. Ikindi, dufite abayobe. Abantu benshi mwabonye bayobye ni abaturutse mu bintu by'Umwuka Wera. Imana yabujije kwiga, yabujije gukora, ngo bazajya batungwa n'ibintu bivuye mu ijuru bibagweho. Ngo Imana yamweretse umukobwa ntamukunda, iyo yamumweretse nijoro mu nzozi birashoboka. Ugasanga abantu baravangiwe. Satani yanga Umwuka Wera ku buryo yabonye mwana wuzuye habonekamo abayobe biciye mu nzira z'umwuka, ugasanga n'abavangirwe. Abandi bantu bitwa abanyamwuka usanga ari baba mu cyiciro cy'abakene, abatarize n'abasabirizi n'inzererezi. Ubundi mu buzima busanzwe umuntu uciriritse ntabwo wamwigana. N'abakinnyi b'imipira, umuntu utsindwa ibitego ntawe umwigana. Amazina muzi y'abakinnyi bakomeye nibo mwigana. None njye nabona umuntu uvuga mu ndimi aburara, inzererezi, ntacyo yigejejeho, umwuka we numva ntawo nshaka. Twagize ikibazo rero kuko abitwa abanyamwuka usanga batagira n'ibiryo. Ko mundeba nabi, impuhwe. Mwibaze mutagira ibiryo ariko mukavuga ngo nanjye nzaba harya ngo muzayute, muyibemo mufite ibiryo. Imana igukiza inzara, ibaho umwuka, iguhe n'ibiryo. Dukeneye kubona umuntu wize, ufite ubwenge, afite n'umwuka wera. Iyo tubonye abantu b'icyiciro giciriritse cy'abantu ubuzima bwananiye, ingo zasenyutse, nge ntiwanze imbere urugo rwakunaniye ngo uravuga mu ndimi, toka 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 toka, nta soni wavuga mu ndimi, jyana indimi zawe. Uri umujura, uri umwambuzi, ngo uravuga mu ndimi, uri umukozi wa Satani. Dufite abantu rero ubuzima bwayobeye ngo bafite umwuka wera, ku buryo bavuga ati iyo myuka nibayijyane, iyo myuka nayijyane. Iyo mbonye umuntu uvuga ngo afite umwuka wera ari mu buzima buri critique, ndamubwira no yaguha umwuka arahenda kuruta ibiryo, arahenda kuruta ubwenge. Genda usabe Imana iguhe ubwenge, habe balance ku buryo umuntu akwifuza. Yozefu baravuze ngo twakora hehe umuntu umeze nk'uyu ufite umwuka w'iki? Wabivuze ni umurokore se? Ntabwo ari umurokore, ni Farawo. Yarakoze iki? Yaratanze igitekerezo cyo gukora management y'ubutaka, duhinge duhunike. Abantu muba mu mabanke, muba mu bibina, muba mu masoko, mukeneye ko abapagani bababonaho umwuka wera mutavuze mu ndimi kubera imyitwarire yanyu. Abantu uzi b'ibinyoma rero n'abatekamutwe nabo baje bitwa abanyamwuka. Dufite abantu ingo zasenyutse, abantu bangana ngo barabaroga. Mana ngo n'ubiguha, ngo niwe wabiteze hano, ngo niko Imana ivuze. Imana igiteranya abantu. Murabona Imana yafata umurindi muririmbana ikakubwira ngo ni umurozi, yamwishe se niba ari we? Nese yibikubwiye avamo, itorero se riramuhagarika. Hari uwo twahagaritse ngo nuko bamuvuze kuva mwabaho, ahubwo wabivuze ahinduka umusazi. Niyo mpamvu Imana iteranya ntibaho. Niyo mpamvu abahanuzi b'ibinyoma, abatekamutwe, abateranya ingo, ngo umugore ufite se wawe ngo hari umugabo wari ufite umugore, umuhanuzi aramubwira ati Imana iravuze ngo uriya mugore azapfa, ushaka unshake. Yari umukobwa, abwira umugabo ati Imana iravuze ngo azapfa ushake. Uwo mugabo ntiyagira ubwenge, arangije amwicisha inzara uwo mugore, amwicisha inzara, nta mugaburire, nta mwambike ngo apfe, ntapfe nawe. Umuntu ntiyapfa, ategereza ko apfa bikada. Umukobwa nawe ategereza ko umugore apfa, ntiyapfa. Abonye imyaka irenze ati nta gipfuye reka njye gushaka. Nta soni. Imana isenya ingo ngo ni umwuka wera. Ahanuzi b'ibinyoma batumye abantu banga umwuka wera, n'abatekamutwe n'abanyempano bahinduye business. Ugasanga abantu ngo banzu yampe, ngo mune guhanura, ngo nshyiriramo, ngo shyiraha. Mbese ibi bintu by'umwuka hajimwe abatekamutwe batuma bibiha kandi biryoshye. Abitwa abanyamuka ntibemera n'impuguro. Abanyamuka baravuga ngo abayobozi ntitugira umwuka wera. Iyo bahuguye barakwanga. Hari abantu bigeze bamvuga bahani wanjye, ariko ngira ngo ntibaje. Abamvuze ntabwo baje. Baravuze nisi ngo umushumba wacu ngo baramuroze, ngo asigaye yemera abarozi. Tekereza ngo kube ko nirukankanye imyuka y'amacakubiri hano, ngo nanjye ngo barabumpaye, ngo bamuhaye bwinshi, ngo maze n'abavugira we ngo njye bamuhaye ibiyozi byinshi. Ya reka soreze hano. Ngo bampaye byinshi cyane. Oya, urwego ngewe mbaho rw'imitekerereze ntabwo ndi mu rwego ruciriritse. Ntabwo urwego niho ndi rwego ruciriritse ko Imana yampa kuyobora itorero ngo mubane mwangana, mupingana, muzana ibintu by'amafuti bya shitani. Ntiwaza kuvuga shitani hano nkwemerere, sinakwemerera ngo uvuye ikuzimu, ngo uvuye mu nama za shitani. Toka wajya ujya mu nama zo mu ijuru, ngo mvuye ikuzimu, ngo inama zateranye. Wajya ujya mu ijuru kandi ibyo kutubwira muva kuzimu aza kubabwira iki? Ngo muravuye ikuzimu, ngo aje kubaha ubutumwa bw'ikuzimu. Satani za butumwa bw'ikuzimu tugira kubatera ubwoba ngo yavuye mu nama, ngo imyanzuro yafashwe. Bo reka nsoreze hano ko mbabwira, dukeneye nubwo bimeze gutyo, nubwo harimo ababyangije, nubwo harimo ababyishe, nubwo harimo mwabitwaye nabi, ntabwo bizatubuza kongera kubwira abakristo ngo dukeneye umwuka wera. Iyo nta mwuka wera rero uzi ibyago biba bihari. Iyo nta mwuka wera mu itorero, itorero abantu baryita ikigo cya politiki. Bayibaza se ni abanyapolitike, Ni abashaka amaturo, bayoberwa turi igiki, tubura identité. En fait, Umwuka Wera niwe witorera ishusho. Umwuka Wera atuma tugira bamenya icyo turi cyo. Ariko nta Mwuka, batwita amazina bashaka kandi akadufata. Batwita abanyepolitike, batwita abatekamutwe, abashaka amafaranga. Ariko ndabinginze ngo nubwo bimeze gutyo, dushaka Umwuka Wera. Amen. Reka nsoreze hano rero. Ariko kino cyumweru cyose tuzabiganiraho mu gitondo, tubiganiraho nimugoroba, amasashi y'iminsi 10 azaba tuzabiganiraho kugeza igihe muri mwebwe bamwe baguye mwongera kubyuka, n'abatazi aya makuru agahinduka yacu. Mbere y'uko rero dusoza, umwanya wacu abari muto muri hangana, ibi ngibi bisaba kuba kwigisha nk'amasaha menshi, nk'igiterane cy'umunsi wose, mukabaza n'ibibazo by'Umwuka Wera. Ariko reka turarike umuntu waba uje mu rusengero adakijijwe, kubera ko ntabwo Imana yakuzana ngo usubire uri umupagani. Ndashaka gusengera ukakira Yesu, kubera ko niwakira Yesu nayo ni agace k'Umwuka Wera. Umwuka Wera niwe utuma abantu bakira Yesu. Niba Umwuka Wera ari umwumva, wumva ijambo ry'Imana waryumvise waraguye, twagusengera uhagurutse niba uhari. Hari umuntu ushaka gukizwa uyu munsi akabihindura umunsi we wo gukizwa, kuko umuntu agira umunsi akirizwaho. Umunsi umuntu akirizwaho ubaho. Ninde uri muri aya materaniro ushaka kwakira Yesu akamuha ubugingo bwe, akavuga ati Mwami Yesu ndakwihaye, uhaguruka mu mwanya wawe? Kandi mpamya ko uramutse waje waba wazanywe n'Imana. Icyo nshimye ni uko wari uhari. Imana iguha umugisha mwinshi. Murabona nyamara ntabwo mwumvise ikintu Imana dukoreye, kuzana umuntu uje gukizwa yivanye mu rugo akaza. Umva rero, n'ubu ni muri intwari, mwegere hano imbere tubasengere, nimuze rwose. Iyo mbonye ari abajene ndishima, muzi impamvu nishima kandi murayibuka, bazarama. Imana ibabakuye mu byaha. Mwegere hano kuri musambi, tugiye kubasengera. Hari umukeka. Iyo mbonye abasore, mbega abasore beza, mupfukamaho ngo tubasengere. None se nta bakobwa b'abanyabyaha baje gusenga hano? Nta mukobwa wakizwa muri iri teraniro wakoze ibyaha cyangwa wabiguyemo? Ushobora kuba mu byaha, ariko Imana yasanga yakuzanye ngo ukizwe. Abahungu babiri gusa nibo bonyine bakeneye agakiza koko. Ubu nta mugore waza gukizwa muri aya materaniro, nta mugabo waza ngo tumusengere. Nushaka kuba ufite umwana uzi, ngwino, ntacyo bitwaye, ngwino rwose, Imana iguhe umugisha. Nta mugabo se uje, nta muntu uhagarariye abagabo muri aya materaniro, umuntu waguye cyangwa se udakijijwe, tubonye n'ufite akana. Imana iracyakiza abanyabyaha. Haleluya. Tugiye gusengera bano bantu batatu rero, kandi Imana irabaha imbabazi nyinshi. Nimuhumure, Imana iri kubabona, ubuzima bwanyu burahindutse, mubaye bashyashya. Mana yo mu ijuru igira neza, tugushimiye kuri izi ntama utuzaniye eshatu. Uyu ni umubyizi w'iteraniro, twese nuko twaje. Umuntu umwe wakiriye Kristo abahenda mu bwami bwawe, none tubonye abarenze umwe. Ubwo rero baje mu biganza byawe, Umwuka Wera twavugaga abigisha kureka ibyaha, abigisha kwatura, kandi natwe tubatuye imbabazi ngo ubabarire ibyaha bakoze. Ubababarire Mana, ubakure mu gitabo cyo kurimbuka, bandikwe mu gitabo cy'ubugingo. Ngushimiye ko wababariye mu izina rya Yesu mwamugira neza. Amen. Imana ibahe umugisha, murakoze cyane. Muhaguruke rero, muhagarare babaze. Mwari mubatije? Ntabwo urabatizwa wowe, ntabwo wabatijwe. Madamu warabatijwe, ukwiga umubatizo wowe uriga. Dore rero uriya mugabo, genda bandika amazina, uriya genda uriya uri hariya, mumukurikire. Reka nsaba abasigaye muhaguruke dukore komande y'ububyutse. Rubavu, Gisenyi, dukeneye ububyutse. Korali igiye kuririmba n'iyihe? Mwarimu Baraka, Alliance muzi. Tugiye gusaba ububyutse, dukeneye ububyutse. Ububyutse bubera abasaza bagasaza badatukana, batavuma abana babo. Ububyutse bubereye abamama bakaba mu ngo, mu nshingano z'urugo, bafite Umwuka Wera w'ubwenge wo kujera urugo. Mureke tubwire Yesu ngo Mana duhe ububyutse. Mana, mureke dusabe ububyutse, mureke tubisengere, Imana irabishaka. Mureke tubisengere. Mana. Imbere yawe muri aya materaniro dukeneye ububyutse. Kuba akazuyazi bituma waturuka. Iyo nta bubyutse abantu batwita icyo bishakiye cyose. Iyo nta bubyutse abantu bigira ibyigenge. Iyo nta bubyutse abantu twihanabira bavuna no gukorera Imana. Itorero rya Gisenyi, Mana twihera ububyutse, ubuduhe ku buntu bwawe, udusukire Umwuka Wera aza ku buzima bwacu, utugire itorero dore ko dutuye ku muhanda aho abantu baza kuvumba no kwakira imbaraga z'Imana. Tubyatuye ku matsinda yose. Ububyutse bw'umuntu ku giti cye burakenewe, ububyutse bw'urugo famille, ububyutse bwa korali, ububyutse bwa groupe de prière. Dukeneye ububyutse bw'itorero, ububyutse bw'igihugu, ububyutse bw'akarere, ububyutse bw'umugabane, ububyutse bw'isi. Urakoze Mana, tugushimiye ko iyo tugusabye ubifite karusha kudukorera mu izina rya Yesu, amen. Murakoze cyane.